zigenda zishira noneho umwuka wa Satani akagenda akuza noneho umuntu akagenda agabanya iz'umwuka hanyuma iz'umubiri bikagenda bitwara aho umuntu atakaza aja agatangira kuwasha umuntu atakaza abajana bagatangira gushesha iz'umuntu atakaza avuga agatangira kubivuga siko mese dubisaba senziano bara abanyembaraga ke zagiye hehe tibapfuye barahari ariko mu mbaraga z'umu barashize habaye intambara ziteye ubwoba tuba basabisaba bakavuga bakabangurira Mungu arimo aratumerera nabi cyane tumugire mute nimumuteze irari igifaranga kundi faranga hanyuma yerekwe ifaranga z'ubujana baba mukurenda bakisaba bakabangurira mugora tugoye tumugire gute tinumuteranye n'umugabo we cyangwa ngo bateze ubukene cyangwa n'ibindi rwanda umukobwa aratugoye cyane arimo araririmba tugashinga ikuzimu mumugire gute nimumuteze boyfriend na girlfriend bagende bamusanga nasanga n'imbaraga zizo tubanze dushambura umwuka w'abakobwa n'abahungu boyfriend na girlfriend ntabwo ari iz'umwuka biba mu isi ya Satani n'umwuka w'ubusambanyi ariko muri rwego mwarabishekereye muri systeme y'ino ngo n'abana bacu ngo tubobo badafite boyfriend baba mu gusa umuntu nakubwira ngo agira boyfriend akagira girlfriend muri girlfriend we ni mu isi y'ubusambanyi hanyuma ngo mukabyishimira ngo kana kagira afite boyfriend yarakuze aba mu busambanyi tubanze dushambure umwuka abana bacu n'ubusambanyi hari umwe wabajije aho naringiye muri bwa turushize aranga ngo se boyfriend na girlfriend nisha umwana w'imyaka 16 ndase waramwigeze yaramwigeze ndamubwira ngo n'ubusambanyi kuko tufite gushakwa kandi si fiance none ibyo pepo bya boyfriend bije muzamuvuga niki muzamukora iki niki muzamuganira arabango nyine n'icyaha nta mukristo nta mwuka wera nti wo kuyobora musambanya amen aba bana bacu b'abahungu n'abakobwa bashaka ubushuti n'iyumvisha ufite birabangwira ririza rikura ryageze igihe cy'umusamba rigatwita ryamara gutwita rigasama amezi icenda yaje kubyara ikabyara ishaha nuko aramye uko umuntu azaje gukora ishaha irari rikuze yaranebwe kera n'irari riba ribyara sinzi uko tuvuze kandi irari nacyo n'icyaha nacyo ngo cyakura cyangwa kigenda kigakura cyaje kuzana kikabyara umutima umwuka arambwira ngo gupfa niki ngo n'icyaha kuvira mu mutima cyangwa umutima wose umuntu ntaba kicihana bikarangira icyaha cyaraviriye mu mutima arapfa icyaha cyaraviriye mu mutima kwirana kubakura umuntu aba apfuye kandi kuba ngo azongera abe muzima akizwe niko abaheburayi babivuze hariya kuri 6 shoka ko yikongera kandi ngo kuko aba yafashe Yesu kandi akamwibambira kandi cyakane bakamukoza isoni kumugaragara kujya abarozi bose biragoye ko gukurana kuko bye babanze Yesu hanyuma bamukoreza isoni kumugaragara tubanze dushambure amapepo akorera mu rubyiruko y'abahungu none umuntu akangiriza ubuzima bwe bwinshi agasambana nico bituma mwumve uko amapepo azagenda iyo usambanye n'umuntu uzugira amapepo kuko buri muntu azagira agahinda n'ushinzwe iyo usambanye n'umuntu uza winjiza ipepo rya kabiri wasambana n'utukinjiza rya gatatu winjiza ubundi ukaba ipepo rya kabiri nimba arasambanye n'abandi y'amapepo yose akakwinjiramo none umuntu akabimbata y'usambanye kandi yarabikoze rimwe ariko biragenda ariko ukagenda bikora none
abaye menshi noneho abaye imbata yazo. Ni ukuvuga ngo abadayimoni babaye benshi mu busambanyi. Bamwe bagashaka n'ubusambanyi mu ngo zabo, bakaza bashyira inyuma y'ingo zabo, bagatahana amapepo mu ngo zabo. Ingo ziri mu mvu, nizo bibazo mufite abahungu n'abakobwa. Amadivorce kuko haba ama systeme combat spirituel, haba ba femme de nuit n'aba mari de nuit. Kabantu baza barara barota barya, abandi bakararota basambana. Abari life ni intambara z'umuntu uko abadukuri. Ayo mapepo nayo ayamara hano. Baze tumare ayabariya ibisambana. Yemwe dushamburiye. Haleluya. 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 Uko ubwoko bwacu bukere Imana. Haleluya. Uko abantu baragushwe kandi bitwa ko bafite Yesu ariko bari mu bata bwa Satani. Abantu baragoswe, abantu baraziritswe, abantu baraziritswe, bamwe baziritswe uburozi uburozi. Mugenda mukore Imana, mubwiriza mugira amakanisa ari vuruka kamushana kaja kumukoresha izubata. Mugenda muririmbe niko Farao yabwiye Musa nabareka mugende, ariko ndimukaze kure, ndimukaze kure muze Satani reka babiri. Satani nkaza yirukana abantu mu ikanisa, Satani nkaza yakabadishinga. Icyo Satani azakora aza gutanya n'Imana mu mutima akagusiga inshinga. Nicyo yakoreye Adamu na Eva, yabatandukanije n'Imana basiga muri Edeni. Satani ntagira akazi ko gukura abantu mu ikorari no mu ikanisa n'amakanisa yanyu, nayo ari muri system satanike ukumuranga ubwami bw'Imana. Oya biri muri system. Mana nifasha nzoba muri system iri mu bwoko utangare tangare. Uratera rurame ubutanu zigende zangiriza ahari Imana itubohore. Haleluya. Cyangwa baba kubera ko dukunda Imana ariko dufite iminyururu yatugoshe tutazi aho yapfuye, naho iri muri system ya Satani. Muzitwara imiryango imwe ababyeyi baba batanze abana, murabizi muri bene wa batanze abana. Turatera haleluya 50. Imana itugarurire. Bene wacu bararusha, bene wacu bararusha, kabararuga kabarisha abana, abandi kabarasambana, abandi ubugome burafa, imitima irarusha. Abantu bararusha, mwebwe kumuraseka